Niko sha. Papa. Telefone ihuriye n'ibyo uri gukora? Singiye calculatrice si. Ndava hano ari kurangije iyi homework yawe. Kandi papa, Ndiko ndikubura nawe, subiza mu mufuka, shyira mu mufuka, shyira mu mufuka. Ntiyazana amanota. Concentré, concentré. Ah, pole. Yo, salama man, hari ibiti nk'umurongo rero. Hehe kano kanya ntibyashoboka, ubu ngubu umusaza yakaniye. None bya calculatrice ntabwo wayinkoshana. Ndi gutera calculatrice papa. Niko. Rere urayize. Zose mvaga ibiganiro murimo. Ntabwo turi kuburana. Mpereza. Ntabwo turi kuburana nyine. Sense gusa. Ubundi kuki mubaza amanota muri udashoboye gutanga ibi? Nateraga calculatrice. Ibyo bavugaga nabyo sinabyumvaga. Ibyo bavugaga byose nabyumvaga. None se na calculatrice wumvisemo? Erega mwana wanjye, reka mubwire. Burya Abanyarwanda bamupfura mugenda nka se. Buri mafuti yawe niko kera nari meze. Ariko iyo ntaza kugira umubyeyi unshira ku murongo kuri line, banabaye imbwa gusu gu. Ariko ubu nicaye hano kugira ngo umwana urashaka kuzaba imbwa se, urashaka kuba umuntu mukomeye, urashaka kugira ngo utere ikirenge mu cyanjye. Iyi nicaye hano kugira ngo ufashe ikintu kikunanira, utangiye ngufashe. Empoline, toi idiot. Uje hano kugira ngo umfashe? Nta kibazo cyananiye mfashe. Si waho kugira umfashe. Ese ubundi uri kwiga ibiki? Se wana ndi ushushanya, iyi ni imibare. Arakira mfashe cyane. Wenda wabona impamvu akeneye telefone. Ni ibiki uri kwiga ko mbona bimeze nk'imirongo uri gushushanya n'ibiki n'ibiki? Iyi ni imibare musigaye mwiga sha? Reka abantu b'iki gihe naba. Ubwo se mbwira ko uri kwiga ibintu byo gushushanya. Iki ni iki ni ugushushanya? Iyi ni imibare algebra. Ah, ndabyibutse. Kuba utangiye kugira ubwoba, aho ntiwize gushushanya. Reka ko babyize. Ndakubwira amatelefone. Ah, babyize twagiye gukina umupira. Twari twasohokeye ikigo tumara icyumweru tujye gukina football. Ibi bintu rero babyize ntahari. Ariko yaza kuba ari ibintu ari kugufasha imibare ariko none se rero byose niba komeza wige. Nyamara ushatse wa amatelefone yanjye. Ushatse wayimpa. Kubera ko sinzanamenya nuko umwarimu ahari. Ubundi umwarimu umwe mwamenya gute ahari? Niba imibare isaba calculatrice byanashoboka. Ntabwo mbizi ariko attention. Je suis attention. Après je vais faire attention. Sundi mwiga mu Gifaransa mwiga mu Cyongereza. Ah, biterwa n'icyo mwarimu azi kurusha ibindi. Kugira ngo ndakubeshya se? Komeza. Uketse ko nkubeshya kandi. Komeza. Ariko se ubundi waza tukajyana kwi Asundi papa ubu nigendeye byagenda bite? Hari abana benshi uzi. Amagambo make, ibikorwa byinshi. Igihe kizagera ariko. Hey, stop. Usha, yonza n'ikintu cyo kunywa umvugisha amagambo menshi cyane ndumva n'icyangakisha. Niyo ntaruvuga menshi reka. Kavuga itahita binyareye gutoka. Nk'ishyana cyabaye gute? Muravuga nacyo kikavuga. Hariya ubona ubwo burebure bwawe umeze nk'igihugu cyatsinzwe. Hari ibyo bintu biza we. Haratugurukura mu na ndi mugufi nta gonda siko. Nyana yimbwa. Ubundi kera Umwana yazanaga business akazana amaboko abiri, uzana akaboko kamwereza gutya nk'uruguhereza imbwa. Ubushi kera rero. Nubwo wafatanye. Nyagasani Imana, uri Imana nziza, uri Imana y'imbaraga. Waravuze ngo njye n'umuryango wanjye tuzakorera Uwiteka. None Mana, mwana wampaye umugore bana gute, ariko ntabwo wampaye umwana w'ikigoryi. None Mana, uyu mwana biragaragara ko hari ikintu ari kubura. Haleluya. Nzi neza ko ushobora byose, ndagira ngo iyi idiot papa, s'il te plaît, ni igicucu, ni ikigoryi, ni ikimara, ntabwo nzi. Papa, uri Roho Mutagatifu, Mwuka Wera, toka shitani. Ndasaba kugira ngo ari nawe umukomeze. Amen. Amen. Amen.